Mubyeyi nkunda, ngobyi y'ubuzima bwanjye, nyemerera untege amatwi, nkwibutse amateka yawe nanjye, nkwibutse urukundo inkumi yawe ikumbuye. Navuye mu nda ntacyo nzi, mpuye n'ubukonje amarira atemba asembura amaseka yawe, n'igituza kirese cyane untoza konka ngo nzabeho, untoza kunywa no kurya, kwambara, gutamba, gutambuka no kwiruka, kuvuga, guseka no gusenga, isuku n'isukura, byose ubikora neza, nta gitutu cy'abagutota, nta gutinda, nta gutuza, ariko ubu mbaye inkumi warandetse. Mawe ko wantoje kuvuga neza, ukaba utinya kunganiriza. Mawe wankunze mbere y'abandi, kuki iby'urukundo utinya kubimbwira? Mawe ko wambonye kenshi ntambaye, kuki nkubaza iby'umubiri wanjye isoni zikabihindura ubwiru? Mawe kuri ngobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Mawe kubona nyubaho kunkebura bya kibyeyi, ukancira imigani ntumva, ukamvugira mu mugongo, ugahagarika umutima utambwiye, ukagira uburakari bwinshi ukanshibura bya gishumba. Mawe kuri ngobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Mawe ni wowe wandemye, ni wowe wangize, ukaba umunyamakuru wanjye, ukaba umuganga wanjye, ukaba umuhoze wanjye, nta wundi ukunganira. Ngahemera tuganire, ureke ubwira umbwire byose, ibyo ukemanga ubimbuze, ungire inama nkumvire, unyurire ibyiza mubyeyi. Mawe kuri ngobyi y'ubuzima bwanjye, kuki utinya kumbwira ibinkiza? Ni wowe mutoza nshaka. Yego iwanyu bagutoje ibanga, ariko nanjye sindi umunyamahanga, ndi ibango rituruka iwawe. Reka twongere ducudike, nzakubwira ibinshisha, nkubwire abanshuka, untoze gushungura, nkure ibishimwa mu bigawa. Ni wowe ngobyi y'ubuzima bwanjye, ni wowe mutoza nshaka. Uwawe, Uwimpaye Kanyana Gisele.